Uyu mukobwa muri kureba kuri screen yanyu ikiri kumuriza ni urupfu rw'umubyeyi ari we mama we umubyara w'imyaka 70 baje kuza kuba bamusanga yimanitse mu mugozi yitabye Imana, ariko nanone bikakekwa ko ngo yaba yabitewe n'agahinda gakabije yaramaranye igihe kingana n'imyaka 4, ariko ako gahinda kakaba karaturutse ku bakobwa be bananiwe n'urushako bajyaga baza kumusambanira mu maso cyangwa se mu nzu ye yahawe na leta. Ndagira ngo munyemerere baramburire ino nkuru mbabwire byinshi bifite aho bihuriye n'ubundi n'iyi nkuru y'akababaro kugira ngo bibabere isomo. Nge tugiye kubana rero ni Kizo nk'ibisanzwe. Ubundi ibi byabereye mu karere ka Ngoma, ni mu murenge wa Gashanda, ubwo ni mu kagari ka Mutsindo. Aha rero niho havugwa inkuru y'umukecuru bita Mukamana Hadija w'imyaka 70 wasanzwe mu mugozi yimanitse, bigakekwa ko yabitewe n'agahinda gakabije k'ibyo abana be bamukoreraga mu maso. Uyu mukecuru ubundi ngo yarasanzwe afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ngo yaramaranye igihe kingana n'imyaka 4. Uyu mukecuru ubundi ngo yabyaye abahungu ndetse n'abakobwa, gusa bamwe muri bo baza kumusiga bigira mu mahanga. Uyu mukecuru rero nibwo leta cyangwa se ubuyobozi bwaje kubona ko uyu mukecuru wabayeho nabi mu bukene, hanyuma bo bamuha inzu yo kujya yiberamo, ariko bamwe mu bakobwa be bananiwe n'urushako bakajya baza kugira ngo babane, ariko ngo bakimara kuza harimo bamwe bagiye n'ubundi bakuza ingeso y'ubusambanyi, baza kurengera ubwo bajyaga bazana abagabo bakabahinduranya umunsi ku wundi, byose bikajya bibera mu maso y'uyu mukecuru, noneho agaterwa agahinda nuko babikorera mu nzu ye. Rero uyu mukecuru ngo yari afite umwana w'umukobwa wibera mu gihugu cya Uganda, nibwo rero yaje kugaruka, agarutse asanga mama we yarahindutse, ndetse yewe ngo no mu kumusuhuza ntabwo yigeze amusuhuza nk'umubyeyi wishimiwe n'umwana we, cyangwa se uwo mukobwa ntabwo yigeze abona urukumbuzi rwa nyina ku mwana we. Hanyuma rero ariko nanone bakavuga ko ngo hari n'abandi basore bibera hanze y'igihugu cy'u Rwanda nabo ngo batajya bamuvugisha. Ibyo byose rero bikaba ari byo ngo bimutera agahinda ndetse no kwigunga. Ubwo rero ngo uyu mukecuru yabanaga n'aba bakobwa muri ino nzu, ngo harimo umwe wajyaga uzana abagabo abahinduranya umunsi ku wundi. Uyu mukecuru ngo yagerageza kumubuza, ariko n'ubundi bigafata ubusa. Uyu mukecuru ngo yakomeje kugenda abirebesha amaso ye, ariko kubyihanganira biza kumunanira. Nibwo rero yafashe umwanzuro wo gufata umugozi, yarangiza agacunga aba bakobwa badahari, we agahitamo kwimanika. Nibwo rero baje kumusanga yitabye Imana, gusa ariko abamubonye ari mu mugozi nabwo bakavuga ko ngo uwo mugozi ushobora kuba atari wo wamwishe, ahubwo hashobora kuba hari abamwishe hanyuma bakamumanika muri uwo mugozi mu rwego rwo kuyobya uburari. Uko basanze ngo uwo mukecuru amanitse, ngo yaramanitse mu mugozi w'insina cyangwa se icyo bita ikirere, ariko uko byagaragaraga mu by'ukuri uwo mugozi ngo ntabwo wakica umuntu, ngo kubera ko uwo mugozi wari woroshye, ndetse n'uburyo uwo mukecuru yarawumanitsemo biragaragara ko atigeze yimanika, ahubwo uwo mugozi ngo wari umufashe mu ijosi, hanyuma amaguru ari gukora hasi, ku buryo bigaragara ko umugozi utigeze umuzamura. Umukecuru ngo bamusanze amaguru akora hasi, ndetse n'intebe yari iri muri iruhande, bikekwa ko cyangwa se bigaragara ko ariyo yagombaga kuba ariyo yari kuzamukiraho, hanyuma akaza kuyihirika, yagwa umugozi ukamutendeka. Biragaragara ko iyo ntebe itigeze yigezwayo, ndetse yewe nta nubwo yigeze igwa, ku buryo uyu mukecuru ngo bamusanze intebe imiri iruhande, ndetse n'amaguru ari gukora hasi, yewe n'umugozi ntabwo warureze ku buryo watendeka umuntu kugeza ashizemo umwuka. Gusa ariko nta muntu bigeze bakeka, ahubwo bo basabye inzego zibishinzwe ko bakora iperereza bakamenya neza icyaba kishe uyu mubyeyi. Ibyo byose rero bakabikuriza ku kuba aba bakobwa n'ubundi bari basanzwe bafitanye ikibazo na mama we, dore ko ngo bari baramunaniye. Ibyo byose rero
bikaba ari byo bishobora kuba byagira intandaro y'urupfu rw'uyu mubyeyi uri mu kigero cy'imyaka 70. Ngayo nguko rero iby'urupfu rwa Mukamana Hadija, umubyeyi w'imyaka 70 wabyaye abahungu ndetse n'abakobwa, ariko bakaza kugira uruhare mu kugira uburwayi yari amaranye imyaka 4. Ni uburwayi yari afite bw'ikibazo cyo mu mutwe, ariko byaje kumuviramo urupfu. Reka ngewe nsoreze hano, hanyuma mbashishikarize gukomeza gukurikirana n'ubundi ibiganiro byacu. Reka mbabwire ngo dusubire mu yindi nkuru.